tutto. Tangiye kumbura kuko ndi umugabo wakurongoye nka kuko nka kuzana mu nzu yuzuye ariko seburwa kananjye nkubaza uri mugabo nyabake kuko ushaka gukubita umwana w'umukobwa ungana kuriye ubonje ariko seburwa kamanze nkubaza ubiye kuko ntaza kukuraza hanze urabona ukuntu wari ugiye kwica Mutoni urabona ibibazo wari ugiye kunkururira ndi kukubwira wiyangiye ndi kukubwira wiyangiye utekereza nkaba reba rubanda Rumaze kumva yuko murimo murashwanira ibiryo wowe n'umwana ungana gutyo koko uri umusaza umwe na gutyo ariko njye mfite inzara ntazana irimo gutuka ariko ndabibabwira nta n'umwe ushaka kunyitaho murafata nk'imfubyi mu rugo rwanjye nta n'umwe ushaka kunyitaho ni ukubera ikizi nk'imfubyi cyakora mana akabigaseka nk'akeza koko usiko rero yari ihohoterwa usiko buriya bari kugufunga Nguriya baragufunze unyiciye umwana reba ibibazo mwari mugiye kunteza ndumva ko ari hoterwa njye kuki utumva yuko mwamuhoteye kundaza hanze y'inzu yanjye niyubakiye mukandaza hanze bugake urumva nk'injangwa y'inturo kuki njye ntahohotewe harya ngo ntaho tuzabariza ngo ni uburinganire njye ngo ndi umugabo ntaho nabariza ngo ntaho nabariza umva ntaho tuzabariza ibyo ntabyo nakubwiye nkubaha nk'umugabo wo muri urugo ariko wowe ntabwo wiyubaha Rekata, kani kile pipi nite. Yale mbo gari sokabisi. Komu sasera? Sha. Yale imana iri Rwanda nukulike imana. Ako, uziko ejo bundi harani, tukwa jie kugurishi. Nuno, yale harimu bagabo. Nuno, abandi bagabo ketata. Ngurugose kazungu, ngugomba kutumenya amafaranga, ngo ya bagabo, ngo y'inzoga z'abagabo. Nuno, we arabareba arangije arambwira ngo kazungu. Ngo rwose ngufata n'amafaranga ngo wigendere ngo urabizi yuko ngo ngiye nawe nta kibazo cyanjye nawe kumbe yari kado ari kunyihera se kado nkirangiye nzongera kuyibona rya sha nta kundi nyine niyigendere n'isuku nta kindi twakora ako se kazo uvuze ibintu byo kugura no kugurisha mpita nibuka ko mfite umurima umurima natisha Gombone umuntu wawe atisha kure kumwaka bangu atisha kurangara. Se kwediro nkizo ngizo najyanze cya mu rwose mu kama. Nge mba nshaka ahantu bagurisha burundu. Sibyo. None se kwatisha nge njya natisha. None nkubireba tubanze tureba. Nkubu nguramutse watishije bakaguha 5,000 wampangaye. Bibirise atanansindisha. Nako urabizi yuko uno munsi nakejejwe. Nyine najya ngusobanure nyine 2 nta kintu yamarira rwose nawe ubundi rwose kwatisha mva rero kazungu ndabizi neza kutamubura babona ishakira umuntu natira umwaka wose byibuze mbona amafaranga nta mafaranga afite pe ndareba ahantu hose ngasanga nta hantu nakura amafaranga mbara rwose ndwaniyo nayo nanifite dore nayahaye ejo bundi muri umurange akora mitike ngira ngo amvira ahangaha yo gukomeza kunesha umutwe nusa agutesha umutwe ubundi we yigirira uwoye aho abuze ibintu bambwiye kuri Alice uko ari ukwirirwa umubona abantu birirwa bagenda ngo kumbe ni iki ryabareze ibi byose byanga muri gatoto ubuno yarabijujubirije birasamye birama ngo buriya
ngo abasore bahangabose runo bigatoto wamwaga amafaranga 5,000 ufuse kugira ngo baryamane ehe burango na kibonke ngo yamumuteye sida burango kibonke ukumubona burango niyo mpamvu ubona kibonke atashaka raso kumubona umva wewe witonde uramenye urageso bwiye bwino ntiburera urumva ariko kazo urumva nasona ufite koko kuza uvuga amagambo ameze gutyo muri umuntu wanjye hanyuma ukumva ko nakibazo bintera eh bose urandenganye none se uvuze iko nyirurugo yapfuye ni wowe umwishye ngo ngwiki gose ibi ngiye nabyumvishe hari kukabare none se nge urarangiye nage ndambunze ibigambo mbunze hanyuma wabyumva nawe ukirirwa ubikwiza kandi uzi neza ko ari bihuha sibyo umva nkubwire mukama sibyo njyewe ukundeba kazungu sibyo ngende umuntu w'umugabo ntago ngenda mbunzwa n'amagambo mfite amafaranga yanjye ntago ngenda mbunzwa n'amagambo cyangwa ngo ngiye nyacuruze uri kunyumva sibyo ako icyo nakubwira cyo muri umunawe rwose ni indaye n'ubu yarasigaje no kwicuruza ubwo nanjye nayo nsigaje kwizanira 5,000 ngo ngirwe ndebe uburyo nigenza n'ese ko ibiciro twese twaye tumaze kubimenya sinzi impamvu bigutunguye ubundi se uretse kwijirisha uwamwirukana iki ubundi mutoni rwose mwana wanjye urabizi ntacyo dupfa pe nta kibazo rwose gihari sinaraye mvuye kukiri yo sinari muzima hari ikibazo dufitanye koko reka muze papa ubundi amashitani akorana nawe wenyine nta wundi muntu hano muri gatatu ugihura n'amashitani usibye wowe wenyine aho watangiye gusubirira ku nzoga wagiye uhinduka urumva urahinduka reba ejo rugiye gukubita mama urushye urarubanga rugiye kurukubita mama urumva none uyu munsi ibyo mwabyi umunsi none none ngiye ushanga urashaka kunkuramo ijisho ngo urashaka kunjoboramo ijisho ngo urishyire kuri ndetse ngiye umukobwa urashaka kunkuramo amaso sawa ngenda kurambiwe ndakurambiwe wabonye inzu uri kwiratisha tugiye kuyigutamo ubundi tuzareba ukuntu baho ariko se ngiye ko mwandaje ubusa mukandaza hanze bugacya ko ibyo bintu nabyihanganiye ntago naciye bugufi nk'abasaba imbabazi kuki mbasaba imbabazi ndi umugabo ahangaha naraye hanze ntimuzime ngewe noneho kuki mutazima izihe mbabazi usaba numva ugiye guhagarara ahangaha usaba imbabazi uhagaze cyangwa wicaye urumva hagati yanjye na mama murimo kudusaba imbabazi urumva reka nkubwire iby'imbabazi bya sinkeneye kubyumva nta n'ikintu binamariye nushaka unabyihorere kuko ndabizi ntabwo uteze kuzareka ibyo wasaba imbabazi kandi uvuga ngo ntabwo uzongera noneho reka mbabwire rero ubundi hagize n'ucara ku muryango wagasanga ngewe umuntu w'umugabo ndabasaba imbabazi kangahe kabiri kangahe umuntu w'umugabo aburara mu rugo rwe ari wubaha ubundi ari usanzwe ahahira kabiri kangahe ngukise ngo tutumvishe se niki ngo ari wubaha ndirya nkimara hano mu rugo aka kaboko kanjye niko kakugaburira urabyereka sinakubwira ngo utamika nawe wicaye wagaramye gutyo uri mu bugambo uri mu nzoga uri mu bintu bidahwitse ntuntuke ntundandeho ntuyame ntundandeho wajye umenya yuko nta nkoko kazi ibika isake ihari yaba wari uzi ntabwo uba wifuza noneho nta nkoko kazi ibika itamika isake noneho reka mbere iki utwereke iki se byose noneho ndabihinduye urumva nta n'imbabazi nongeye gusaba abagore ngewe wahangaha kabiri kangahe muri gatoto cyangwa muri uru rwanda no ku isi yose umugabo agomba kuba yaburara umugore yiriwe agenda n'akarenge yanageje akarenge yabunze ubunze ishyaka imbwa yari gasemo ugataha zivuye mu bakanye se buri ko njye mbunga n'abantu uwo mwanya wo kwirirwa mbunga ngeze ahangaha uri hehe aho wari usize ntabwo uhasi byabaye uri hehe aho wari usize ntabwo wari uhasi ntabwo wari usize mu kiriyo maze kubwira umwana ngo namanuke agende ari butwa atunganya warangiza ugasiga abandi bagabo ubundi wajya agahehe iyo uguma hariya ukagumana n'abandi bagabo watabaye ibi byose byari kuba abakuru kivo siko mbona wabyukanye ubundi uwo murimo urawurangiza ntabwo ubusa ntijya ugiriye impuhwe cyangwa n'uyu murimo watambutse ukikomereza ko ntacyo nakubajije so ubuzima umbwira ubusa se nanjye nkushubije ubundi mukamanyuraho gusa kibo ubusa urajya hehe mukama wahise nkihingira ako kibo ni ukubera icyo ushaka kunshyira mu gatebo kamwe kuko namwe umuntu wanjye ni ukubera iki ngo mu gatebo kamwe
Nese we namurumunaye mutani hehe? Eh? Ni muvukane? Mwese muri kimwe n'umutima wanyu ni mubi, n'umukara ndabivuze. Haruko nta kugira inama. Haruko nta kugira inama ngo ureke Alice ariko anze kunyuma. Haruko ntagize se kugira ngo nkore iki kindi. Narabibonye. Eh? Abagira ngo nkore iki kindi uvugishije ukuri. Ahari ngira ngo ugira ngo we ntago nkuzi mukama. Ndakuzi ndagusobanukiwe ubugome bwayo ndabuze nubwo umuryango murabufite mu mitima yanyu ariko kado ari uguzi ko nyokora mu musaraza notitonda bya bindi byawe rera ragukuramo yokotsa mama yokotsa ankuramo yokotsa se namutwaye iki amutwaye kira aho genda urebe ijerekani ugiye kuvoma nyine nurangiza kunywa igikoma hanyuma nuvayo ufate wa muceri uri mu kibo mu gikoni usekure uteke nanjye nyine ngiye gufasha Venasiya kwitabara ntabwo rwose nubwo ndwayemeze nke ntabwo nakwirwa muri uru rugo kandi Venasiya yapfushije umwana ngiye guherekeza Munyaneza ntawe yagiriye nabi ubwo urashaka kuvuga ngo urashaka gufata inzira ugende ngiye nsige hano nanjye nago nshobora kunsiga hano nsigare ngenyine ndajya guhamba Munyaneza urumva nari inshuti yanjye use bahamba Munyaneza nahari ngomba kugenda nanjye di ubwisiko mbona wabyutse uhinga ko kurajya kwitabaro ryari kwitabaro ubwiwe n'iki se ko nari bugeye wagira ngo mbyuke ndyamiriye mpaka saa tanu mbone kujya gushyingura reka ndangize ikivi cyanjye mpinge ndangize ningangiza ndajyayo sibyo Munyaneza yapfuye sibyo yari umuntu mwiza yari umuziranenge rwose ntago nabura kumuherekeza ureke Alice yaba ari imodoka yafataga Alice akaba ari nakubita akaba ari upfa amanya kugira ngo hapfu umuziranenge nka Munyaneza iwanyu muri abagome mukama mbiri imbere nihingire ega ndakwemera wowe uri umukozi nkunda kuza akazi ahubwo nagira ngo ushakire ikiraka si amafaranga